N'iby'umunezero bene data kongera kubana namwe uyu munsi wa none, uyu munsi wo kuwa kabiri itariki ya 9 z'ukwa kane 2024, nongeye mwese kubasuhuza mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, kandi mbatumira kugira ngo tubane kuri uyu munsi ngo dufatanye ijambo ry'umunsi, tugiye gufatanya rigiye kutwubaka, rigiye kudukomeza, rigiye kugira aho dukura n'aho ritugeza mu bakurikiye inzira y'Imana, kandi n'abatarayikurikira batarakira Yesu Kristo, namwe uyu munsi ni uwanyu kugira ngo muze kurangiza iki kiganiro turi kumwe mwamenye iyi Mana avuga, mwamenye Yesu Kristo wadupfiriye ku musaraba akaduha ubugingo, kandi akaduha ubugingo bwinshi, ntabwo yaduhaye agace ahubwo yaduhaye ubugingo bwuzuye kandi ubugingo buzahoraho iteka. Aha ngaha ndabwira utari wamenya ubutumwa bwiza ndimo kuvuga. Uyu munsi wa none nagira ngo mbabwire ko muri kumwe nanjye Jose Irumva, niwe murimo kuganira kino kiganiro cy'ijambo ry'umunsi. Tugiye kureba ijambo cyane cyane rikomeye, nakwita impano ikomeye Imana yaduhaye, ariko tugiye kureba impamvu tutabona iyi mpano Imana yaduhaye benshi batayikoresha. Iyo umuntu aguhaye impano aba anezerewe kandi ayiguha agira ngo uyibyaze umusaruro. Aguha impano kuko agukunda, aguha impano kugira ngo ugire icyo ikumarira. Yesu Kristo nawe yaduhaye impano, ariko abenshi twarayirambitse, abenshi turayitinya, abenshi ntituyikoresha. Reka turebe iyi mpano iyo ari yo, twibaze n'impamvu kandi twisubize kuki iyi mpano idakora, kuki tutabona umusaruro. Turabyibaza kandi turabona n'ibisubizo hano muri ijambo ry'Imana. Ni ijambo dusanga muri Matayo ibice 10, duhere ku murongo wa mbere, turebe iyi mpano iyo ari yo. Yesu Kristo yahamagaye abigishwa be 12, abaha ubutware bwo kwirukana abadayimoni no gukiza indwara zose n'ubumuga bwose. Uyu munsi wa none ndashaka kukubwira ko ari wowe Yesu yahamagaye, mumbabarire. Uyu munsi wa none ni wowe Yesu yahamagaye. Abangaba baratambutse, izi ntumwa 12 zararangiye, bakoze imirimo yabo, natwe ubutumwa bwiza butugeraho. Bahawe impano bakwiza ubutumwa bwiza mu isi yose. Abantu bumva ubutumwa bwiza batari benshi cyane. Navuga ko hari benshi n'uyu munsi wa none ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo butarageraho, ariko wowe nanjye ndashaka kukubwira ko niba warakira agakiza, niba waramenye Yesu Kristo, nawe uri umwigishwa we, nawe uri umwigishwa wa Yesu, kandi icyo ashaka ni uko nawe ugenda. Aragutuma, aracyatuma kugira ngo tugende tubwirize ubutumwa bwiza mu isi yose, tubwirize abantu inkuru nziza y'agakiza. Yesu Kristo yaje hano mu isi atuzanira ubutumwa bwiza, aza avuga ati ubwami bw'Imana buri hafi. Niwe mwami yatuzaniye ubwami bw'Imana bwarurutse, bwageze hano, kuko niwe mwami wabuzanye kugira ngo atumenyeshe aho igihugu cy'ubwami icyo ari cyo. Niyo Mana Data wa twese iba mu ijuru, kugira ngo natwe tuzabeyo. Ndumva ko byumvikanye. Ni ukuvuga ngo aho hantu heza hari ubwami bw'Imana, Yesu Kristo yarabuzanye, yarabutuzaniye. Iyo nkuru yazanye hano mu isi, nanjye ngira amahirwe ndabimenya, menya ko ari wo mwami, kandi iyo mwakiriye mba ntangiye kuba muri icyo gihugu cye. Rero yaraje atuzanira ubwo bwami. Iyo umwakiriye uba urimo, arangije akanagutuma. Nanjye yarantumye, arangije ampa n'izi mpano. Izi mpano yahaye abigishwa be 12 zo kugenda, aravuga ati mbaha ubutware. Iyo ni impano ikomeye cyane. Yabahaye ubutware, yaguhaye ubutware, yampaye ubutware bwo kwirukana abadayimoni, gukiza indwara zose n'ubumuga bwose. Uyu munsi ni wowe nanjye ubyirwa, urabyirwa. Turabazwa iki kibazo: ese ko Yesu yaguhaye ubutware bwo kwirukana abadayimoni, uratinyuka ukabirukana cyangwa uratinya? Wa wundi muturanye cyangwa mubona abana cyangwa munakorana,
ufite imyuka mibi uratinyuka ukamusengera, cyangwa uravuga uti ntibindeba, cyangwa uravuga uti ibi byari byo intumwa za Yesu gusa ziriya 12 byararangiye. Ntabwo byarangiye. Niba ujya usoma Bibiliya, niba ujya ugirana umubano na Yesu, urahita wumva ko uyu murimo ni uwawe. Yesu Kristo natwe abakijwe muri iki gihe cya none bakakira agakiza, natwe aradutuma muri iyi si ngo tuvuge ubutumwa bwiza, aradutuma mu bavandimwe n'inshuti aho turi hose kugira ngo tuvuge ubutumwa bwiza, kandi niturangiza twakire ubu butware. Twahawe ubutware bwo kwirukana abadayimoni, bwo gukiza indwara zose nta n'imwe itarimo, n'ubumuga bwose abantu bagahambuka. Impamvu Yesu Kristo abikora, impamvu yabikoze, impamvu n'uyu munsi aziduha, yaduha ubu butware nuko afite urukundo, nuko afite urukundo ku bantu. Nta kindi, ni urukundo. Kandi nawe ndabizi ko ufite urukundo, ufite impuhwe, ufite umutwaro kuko yawugushyizemo. Reka twakire impano mwene da, reka twakire impano y'ubutware. Ese wumva atari umunezero kugira ngo Yesu aguhe ubutware, ubwakire, ube hejuru y'abadayimoni, ube hejuru y'uburwayi bwose, ube ufite ubutware kuri byo, ube ufite ubushobozi. Ayo ni amahirwe akomeye cyane. Ndashaka kuguha urugero. Nk'ubu ngubu umuntu aguhaye impano y'iyi iPhone akakubwira ati yijyane ni iyawe, noneho ukayishyira ku ruhande ukayirambika, waba uhombye. Cyangwa ukavuga uti sinzi kuyikoresha, nimuyihera abandi. Aho ntabwo ari byo. Niko benshi rero babigenza, usanga ko Imana yaduhaye ubushobozi ntitubimenya. Uravuga uti reka da, ibyo si ibyanjye ntibindeba, biriya byararangiye. Cyangwa se ukavuga n'ibyo abantu bakomeye, babandi bo ku rwego rwo hejuru, babandi ba international bavuga ubutumwa bwiza tujya tubona ku mateleviziyo n'ahandi, ibyo si ibyanjye, nciye bugufi. Ibyo nibyo abantu baminuje. Ntabwo ari ukuri. Wowe gusa niwe warakira agakiza, nanjye kandi ndimo. Reka dukoreshe ubu butware. Cyane ikintu cya mbere tubwizere. Twizere Yesu Kristo waduhaye impano, twizere ko ari iby'ukuri. Ikindi cya kabiri, twe kwigaya. Hari igihe umuntu yigaya, hari igihe umuntu atinya, hari igihe umuntu yumva adashoboye, hari igihe uvuga uti ibyo birakomeye simbishoboye. Ariko reka twakire impano, tuyikoreshe, twizere, dutangire dukore, kandi ibyo bizerekana urukundo rw'Imana. Kuko Imana ntabwo ishaka ko abantu babohwa n'abadayimoni, ntishaka ko abantu bahinduka abasazi, ntishaka ko abantu bakomeza kubungera, kubera abadayimoni ni abantu babi cyane, bakaguteza ikintu kibi, ugasanga umuntu arabungereye ku musozi nk'umusazi. Kubw'urukundo rw'Imana irashaka kubohora bene uwo muntu. Uburwayi n'ubumuga ni ibintu bibi cyane. Tubona ijambo ry'Imana, dusoma mu Byakozwe n'Intumwa ukuntu Petero na Yohana bari bafite urukundo rwinshi cyane, bari bafite impuhwe, bari barakiriye ubu butware Yesu yabahaye. Baragenda basengera umuntu, barategeka. Bari bafite ubutware, barategetse, nta nubwo basenze. Barategetse, bategeka umuntu wari wicaye, wari waramugaye. Dusoma Petero aramubwira ati ifeza n'izahabu ntabyo dufite, ahubwo icyo dufite turakiguha. Mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, haguruka ugende. Iki kimuga cyahoraga cyicaye gisabiriza udufaranga hafi y'urusengero rwitwa Ryiza. N'ijambo dusoma nawe uzaryisomere mu Byakozwe n'Intumwa. Ni ijambo ryiza cyane, ni ijambo ritwereka ko ubu butware burakora. Iyi Mana irakora. Barategetse, avuga ati ntabwo dufite amafaranga. Yari ategereje agafaranga, ariko Petero yambwira ati ntabyo dufite, haguruka ugende mu izina rya Yesu. Arahaguruka, yahise ahaguruka arakira. Mu izina rya Yesu Kristo yarahagurutse, bamufata ukuboko, baramuhagurutsa. Uwo mwanya ibirenge bye birakomera, arahaguruka, arasimbuka, ahimbaza Imana. Aho arabakurikira, ahinduka umukristo, ahinduka muzima.
ihanagira ngo nkubwire bene data kwira ijambo Imana yari ishyize ku mutima kugira ngo nongere mwibutsa nanjye niyibutsa ko twahawe ubutware. Twahawe ubutware, turategeka indwara zigakira. Ahubwo harabura iki ngo tubibone? Harabura iki ngo tumere nka Petero na Yohana ngo dukore ibi bitangaza uyu munsi wa none biheshe Uwiteka, biheshe Imana icyubahiro? Ntabwo ari ukugira ngo umenye, ntabwo ari ukugira ngo dukorere amafaranga nk'uko tujya tubyumva, ni ukugira ngo izina ry'Uwiteka rimenyekane, ni ukugira ngo twubahirize Imana yaduhaye izi mpano, ni ukugira ngo tuzikoreshe kugira ngo ubwami bw'Imana bwaguke. Ni ukumvira bene data, iri jambo nagira ngo ridufashe twese twakire ubutware, twakire ubutware twahawe, twakire ubushobozi twahawe kandi tubukoreshe. Twe gushidikanya, twe kugira ubwoba, twizere, twe kwigaya ngo wumve ko atari ibyawe, ngo wumve ko byarangiye. Ahubwo dusaba Imana kuduha confidence muri twe, wiyumvemo kutigaya rwose, wiyumvemo ko ubishoboye, wiyumvemo ko ari Imana yabiguhaye kandi ko ugiye kukubashisha. Uyu ni umunsi wawe mwene data wo kugira ngo utangire. Niba utari watangira kugira kuba intwari, kwemera, kwizera, gutera imbere, kwakira impano wahawe yo kugira ubutware hejuru y'indwara, hejuru y'amadayimoni, ngo uhambire mu izina rya Yesu, ugire urukundo n'umutwaro na passion no kugira impuhwe z'abarwayi. Uyu munsi wa none reka dufatanye dusengera abarwayi, wumva wakiriye ubutware kandi tubukoreshe buri munsi, kuko abarwayi ni benshi cyane. Abarwayi aho usengera ni benshi, abarwayi aho ukora ni benshi, abarwayi mu baturanyi ni benshi, mu muryango wawe. Dutangire ahubwo tubikore, kuko ngo burya Imana ikorana n'abakozi. Niba wicariye ntabwo Imana izakorana nawe, ahubwo ikorana n'abakozi. Yesu Kristo azakorana natwe kuko twemeye gukora, twemeye kumwumvira. Tugiye gutangira rero urugamba, tugiye kurutangira niba utaratangira. Ahangaha ndashaka kubwira utarakizwa koko nawe wakwakira agakiza, kuko Yesu Kristo yaraje abwira n'intumwa ziti nimugende mubwirize abantu ubutumwa bwiza, mubabwire ko ubwami bw'Imana bwaje. Nanjye nagira ngo nkubwire ko Yesu Kristo yaraje, niwe mwami, yakuzaniye ubwami, bwaraje hano mu isi, burahari. Ahubwo bwakira, akira Yesu Kristo uyu munsi wa none. Numara kumwakira araguha ubugingo ku buntu, araguha ubugingo nta faranga utanze, araguha ubugingo buzahoraho iteka ryose. Icyo ukora ni ukwihana ibyaha gusa, kwihana ibyaha, ugasabira Yesu Kristo akakubabarira. Warangiza ukamwakira, warangiza nawe ukajya mu mubare w'intumwa za Yesu, ukajya mu mubare w'abakorera Yesu, nawe ugahabwa ubu butware bwo kwirukana abadayimoni no gusengera abarwayi bagakira, n'ubumuga bwose ukabamaza inkuru nziza agakiza. Imana ikugirire neza. Reka dusenge. Mana Data, turagushimye kubw'aya magambo meza, turagushimye kubw'ubu butware waduhaye bwo kwirukana abadayimoni, bwo gusengera abarwayi bagakira, indwara izo ari zo zose, ubumuga bwose bugakurwaho. Ndasabiye buri wese utari wakizwa kugira ngo akizwe uyu munsi wa none, akwakire, ajye mu mubare w'abana bawe, ajye mu mubare w'abakozi bawe. Urakoze ko ubikoze byose, mbisabye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amena. Mwene Data, twari kumwe, nongeye kugushimira cyane ko wafashe akanya kawe kugira ngo ukurikire hano iki kiganiro cy'ijambo ry'umunsi kuri Pure Gold TV y'Abakristo. Imana ikumpere umugisha, nawe wakire agakiza, ukomere gusa. Niba ufite ikibazo, ushyire igitekerezo cyawe cyangwa ikibazo cyawe kuri komenti hasi y'iyi videwo.